bakamuhisha uru ruhande rwo gushya yewe noneho yarugeramo agahura n'ibintu atitegaga bikamutungura nyamara ukuri ni ukuvuga ngo kandi agataho iyo umugore abonye byashyushye cyane ahita atahiwe iwabo mu rugo mu byatsi yahura na nyina akamubwira ngo subirayo kuki umukozi wawe sasa urabona ibintu by'umubiri biye bitwigisha ndashaka kuvuga ikintu bita Uwiteka ntiyishimira gusenya ntiyishimira gusenya. Mu gitabo cy'umuhanuzi Hosea, ariko sinzi ko nabaranga, mu gitabo cy'umuhanuzi Hosea Imana ifashe Hosea iramugendera muri Hosea, ndashaka ko ugenda ufate umuntu witwa Maraya Gomeri. Gomeri yari indaya kabuhari muri Isirayeli, nk'uko Rahabu yari indaya izwi Yeriko. None Imana ibwiye umuhanuzi wayo wasigiwe kuba umuhanuzi, iramubwira ngo sasa genda ushake Gomeri, indaya izwi muri Isirayeli, umugire umugore. Umuhanuzi aragenda arabikora. Niba maranye kabiri, Gomeri yibuka yibuka Abinadabu, yibuka apana Gaspari bari hano akabona muzi, yibuka Enoki, yibuka Yoshua, yibuka agatipe kanisubiri aragenda. Imana iragaruka iramubwira ngo genda usubize Gomeri mu umucyuru ongere kandi utange izindi mpano. Aragenda aracyura. Uko urabona ukuntu Gomeri akugenze uye ni ku Isirayeli. Niko Isirayeli yagize. Nuko rero ugiye kumugarura, umugarurana urukundo, niko nanjye ngirira Isirayeli. Barambemukira ariko ntibivuza ko ari umugore wanje. Nuko rero ugiye kumucyura, ubwo rukundo ugiye kubikorana nirwo rukundo nanjye ngira Isirayeli. Ibyo bitandukanye no mu mategeko hari. Mu mategeko ruvuga ngo igira gute? Senda. Abona. Ariko Imana ikagaruka. Ibyo rero yaramarenga agaragaza umutima w'Imana cyane izashura muri Kristo Yesu. Ubwo buzima bwo mu rugo zigasha hagati ya Isirayeli n'Imana, ariko Imana ikazimisha uwo muriro rukundo. Subira mu butayu mu mateka y'abasekuruza. Mu butayu Imana igakubita kabisa, igakubita bamwe inzoka zikabaruma, ariko Baraki yajya kuvuma umwuka akavuga gute? Umugore n'umugabo mabifu mu butayu chapa kubita, umunyamahanga yaza kuza ariko ntibavumika. Iki murajyu ni nko kuvuga ngo ni igihe umufiteho uburenganzira. Hanze Imana ikadefanda, mu nzu zikararasisha ngaba kubita ni umugore
zikarara zishya gakubite ariko hanze kavuga ngo we ntavumika uriya atuyuka mwibaza iki Imana ivuga ngo urinde wowe ucira urubanza umugaragu mugenzi wawe imbere ya shebuja ntihagwire kandi ni naho bariko shebuja zagira gute uruba bukaro harimo ibyiringiro niho kuvuga ngo hagati yanjye n'umugeni wanjye uwo ni umugeni wa Kristo uyu mugore amen kuba barashingiranywe nicyo Pawulo avuga mu Baroma 7 habayeho divorce hagati y'umuntu n'amategeko. Umugabo wa mbere yitwaga amategeko wadutwaraga akagukubita bikarangira yakwishe kandi ni nako yakwishe yaratwishe kabisa turapfana na Kristo tuzutse rero tuzukira gukora kugirana ubukwe n'undi mugabo duhujwe n'isezerano ryo kwizera yarabyemeye ku musaraba natwe turabyemeye mu kwizera tubaye umugore we sasa we ihameke ntasenda umugabo wa mbere yaradusenze undi mugabo aradufata uriya wa mbere kuvuga ngo ntaho tuba tugihuriye urupfu rwaradutandukanyije nawe uyu rero ni umugabo wanga gusenda ntiyishimira gusenda amen ni umugore we iyo umugore we yakosheje zirara aragukubita ariko agukubitira iki Abaheburayo 12:5 ubwo dukubise ibiboko ntabikorera kutwica ntaba yatwirukana mu kugira ngo murusheho gukundana akuntu bari buriya filozofiya y'abanyarwanda n'abanyarwanda sana narasetse hari umwarimu w'umukongomani yatwigishaga i Burundi yatubwiraga imico y'ababembe yatandukanye cyane n'iy'abarundi n'iy'abanyarwanda kuko abarundi n'abanyarwanda ni impanga uzi umunyarwanda w'umudamu umukubita aba ubuteye ibintu ku karere ntabwo yishimira kumukubita bafuma mutandukanye asa abagore b'ababembe rero biratandukanye iyo amaranye imyaka 2 cyangwa umwaka umugore bikamurya rero agashaka ikintu ari bukore tu kikajomba umugabo karangira yakubishije uzimama nuko umugabo iyo agiye kumubembereza yamubemberesha igitenge akavuga kabisa ndabona kabisa ko umugabo umutima we uri kuri asa Kristo Yesu ntabwo ashobora kudusenya ntibishoboka kuvuga ngo inyanja yarayifunze ntidushobora gusubira mu Egiputa yarayifunze rero sasa aho mu rugo iyo tudashatse kumwumvira tugashira umutwe ukomeye aracapa ariko ntabwo ari mu mwuka wo kukwica ni urukundo arimo kukwereka kuko aba akunda amen kuniko suba sasa yego arimo kugucapa rero haje rero undi muntu agashaka kubyitambikamo hagati arambwira we aramaze amen abo ni bande rero ni bavuga butumwa baza gushira iterabwoba umugeni wa Kristo umwe ngo shaka utitoza azagusenza azakwirukana uburyo nshatse kuvuga azakwiruka abo nibo bandi bakubwira rero shaka agakiza ukakitondera yego mushobora kukagura kabisa ukahinduka abo rero ubutumwa bwiza burabwira ngo we aramaze amen niyo mpamvu itorero ry'Imana umwana w'Imana akura
umugeni wa Kristo akura. Reka buriya no mu buzima busanzwe dukura muri byose. Amen. No mu buzima busanzwe dukura muri byose. Mu bwenge turakura. Yego. Mu ishuri tuva muri classe imwe tukimuka mu yindi. Niumva? Bo, no mu rugo tugira gute? Turakura. N'urugo ntirukurara. Yamaze imyaka 6 nshatse. Pastor wengira ngo imyaka y'igikoni. Pastor ko warutangiye 6 uko warutangiye niko uko warubona kugitangira niko ubu ngubu ukibona. Ubu mbona neza cyane. Ariko urugendo se wagenze? Uko rwakuze? Ariko niba barugiye. yawe nyibisaza. Wakubwira imitwe gena sekuranye n'umugore wacu. Imitwe myinshi. Kubona kungana cyane. Akarero nimo kubabwira idini ryaduhishije. Urumva? Kubona kunganye n'imitwe cyane. Uzenge tumubaze. Usikurana. Ariko kuko urugo rukura. Amen. Tugenda tuva mu bwiza tujya mu bundi. Nibonaho amafuti akosora. Kibonaho amafuti akosora. Noneho uzagerageze uzumvugire nabo mukora. Kandi nzi utunyanga akora uzumungi umuvuge nabi. Bakuga ngo aramazi uramushinzwe nanjye ngiye n'umuvugeho nabi aramazi uramushinzwe nawe tuba turi bagomba kumuzanga ariko batabisha. Amen. Ibyo byabereyeho kutubera kaburi no mu Kristo niko tubaye. Nicyo no François abwira mushiri impungenge rwose imibereho watangiranye nawe irakura. Irakura. Kuko umugore we aragukosora, afite uburyo gukosora nk'umugabo. Amen. Akakwigisha kubaho nk'umugore we. Yesu namukunda. Uzi yuko abapare akaba marene. Mu mwuka Yesu ni byose buri. N'umugore yifitemo ubugore akigiramo n'ubugabo. None se si umutwe? Noneho Paul abwirika abagore. Bagore mugire gute? Ukajana. Noneho tugende mu bifi. 2 gatandatu. Guwo ubwo afite akamero. Yego. Ariko yemeye kwisiga ubusa. Yego. Yambara akamero. Yego. Ndetse yemera no kuganduka. Urumva umugore? Urumva umugore? Bagore mugandukire mugabo. Kristo nawe yifitemo kuganduka. Yifitemo umugore. Reba sasa aho tugirira ibyiringiro abanyabumushaka. Nuko atwigisha nk'abagore we ubwe. Akatwigisha kuganduka. Akatwigisha kuba abagore. Ibyo nibyo byiringiro dufite. Uza ntiyavuze ngo munyigire. Akatwigisha kuba aho niba hari ibyiringiro byacu. Yes, kuko yifitemo umugore. Kuko rero azi yuko muri ubwo buzima bw'abashakanye twinjiyemo mu mwuka turinjije. Sasa nigiza kwigisha kungandukira. Afite uburyo abyigisha. Singiye kububigisha. Ariko birangira tu umuntu w'Imana avuga ngo naramumenye. Namenye. Niwe atwihera amasomo. Rero bavandimwe mu isezerano turimo Imana ntizi gusenga kandi ntiyishimira gusenga. Amen. Niyo mpamvu tuvuga ngo agakiza kacu gahoraho iteka ryose. Ubwo twabaye umwe mu Mwana, tukuvuga ngo turi ibintu bibiri bidashobora gutandukana. Kubera iki?
kuko ibyacu byose bikeshwa umutware wacu. Mubona nk'ubu no mu rugo, iyo habaye ikibazo cyangwa umugore yagize ikibazo, birangira raporo bayihaye umugabo niwe bibazwa. Amen. Iby'itorero rero ntabwo bibazwa itorero, bibazwa Kristo. Niyo ngo aduhagarariye imbere y'Imana, aduhagarariye imbere, ahagaze imbere y'Imana ku bwacu, niko mubaye bavuga. Niyo mpamvu rero gukomera no gutungana by'itorero si twe bibazwa Kristo. Twebwe gusa duhamagarirwa kumugirira icyizere nk'umugore we, nk'uko nyine umugore sekirite yiwe iba ku mugabo. Sasa nushaka kugarukiriza aho ngaho, kuko hari ikintu numvise nanjye kimpata, kandi sinarinzi ko ndi buvuge none, ariko mugiye gutuma mvuga. Yendagira ngo mbanze nshime umugabo wa mbere. Uriya Nzaya yamwumvise kera. Umugabo wa mbere ngiye kubanza kumushima. Uyu wadukubise yarangiza akadusenda, akadusubiza aho twavuye. Uriya mugabo muri batari mwisi yataduhonda tuba tukiriyo, ariko urutoto rwatumye dusubira iwacu. Haleluya. Uyu mugabo wa mbere mureke tumushime. Ni niyo mpamvu Pawulo avuga ati ariko buriya rero amategeko ni meza kandi nayera arakiranuka. Uyu mugabo wa mbere rero buriya niba twaramuguze, mwari mwabona abagore bakwa abagabo, rero natwe twaramukoye. Uriya ni inzirakarengane, uriya yari yibereye hariya, twe twamushatse. Mwari mubizi? Mwari muzi ko ari twe twarwikururiye? Mwari muzi ko ari twe twishakiye amategeko? Wari uzi ko ari twe twishakiye amategeko? Ubundi ntabwo amategeko yari ayacu, ariko twishyize mu mubare w'ibigande n'abanyabyaha. Amategeko aba aratubonye, noneho aradukubita. Adukubise twicuza icyatujyanyeyo. Ni none ni ryari hari uwatanze urugero avuga ati kuri telefone ya radiyo abantu badutelefonnye, hari uwavuze ukuntu abana b'Isirayeli babwiye Mose bati rero turashaka kwibonanira n'iyo Mana, tukivuganira nayo, iyo Mana ikavuga natwe tukayumva. Apana ibintu byo kuza uvuga ngo Imana yavuze. Wowe yibwire ko dushaka kubonana nayo, tukivuganira nayo. Imana ibwira Mose iti rero bagende biyeze bitunganye kabisa, baze batavuga ngo baba ngo urukubeti. Noneho baza nabo bakoze iyo bwabaga, biyejeje kabisa nk'uko umuhango wari uri. Ariko ngo bakigera ku musozi, Imana iteza ikintu cyitwa umushyitsi. Inkuba zirakubita. Ba bantu bari bazi ko bejejwe bavuze niba bati Mose rero bya bintu birahindutse, wowe yibwire vugana nayo, none wose kutubwira ko tubaye tugiye kugira ngo tudapfa. Natwe rero niko byatugendekeye kuri wa mugabo wa mbere. Twagiraga ngo ni amahoro, kumbi ni akaga twikururiye. Ariko Imana ni nziza kubera yuko hari icyo yari yaratugambiriyeho kuva kera kose.
ubu rero niba twarasubiye mu mwimerere, twarasubiye muri gakondo yacu, ngere ntangire ubu ngubu hari ikintu kidashoboka, ni ukongera kuva aho twagiye kuri uyu mugabo w'umwimerere. Umugabo w'umwimerere ni Yesu Kristo, kuko aho ngaho niho twaremewe kuva kera. Ariko nk'uko ngo bibyarira amazi nk'ibisusa, kwibyarira amazi nk'ibisusa, nk'uko ka gashwi kabaye kanajyuwa kakava mu mababa ya nyina, noneho agace kakaba karakabonye. Natwe niko byatugendekeye, aho kugira ngo tugume iwacu, twavuye iwacu tujya kwitoragurira hanze, kwishakishiriza hanze, agace kaba katubonye. Rero kubera ko Imana yari idufiteho umugambi, Imana yashimye yuko tubanza kumenya iyo experience, gusogongera kubwo buzima bwo hanze y'iwacu. Umwana w'ikirara ntabwo muruzi, none se ugira ngo buriya ise byaramutunguye kuba yaragiye mu gihugu cya kure akagera n'aho asangira n'ingurube? None se tujya ku uwo mugabo wa mbere ugira ngo Imana yo ntiyabibonaga ikabyemera? Reka bagende, noneho icyo bazabonerayo icyo kizatuma bamenya agaciro kanjye. Sasa n'uwo mugabo wa mbere rero yatugiriye neza, ko yadukubise agatuma twibuka aho twavuye tugasubira ku Mana. Umugabo wa mbere ni shita, nta mategeko navuga, nta mategeko. Umugabo wa mbere ni amategeko. Uyu mugabo rero ureba habera kasha nawe ngo ntajya. Uyu mugabo ahora ahagaze kumva ntapfa. Uzasoma mu gice cya 7 Pawulo avuga iby'umugore wapfushije umugabo, uburyo abatakiboshywe n'amategeko y'uwo mugabo. Ariko agiye gutanga urugero rw'uwapfuye, ntiyavuga wa mugabo ahubwo avuga umugore. Iyi kintu mwaragikurikiye? Pawulo mu gice cya 7 atanga urugero rw'umugore n'umugabo. Yavuze ko umugore abohoka ku mategeko y'umugabo igihe umugabo we yagize ati yapfuye. Ariko noneho agiye kugera aho avuga urupfu sasa cyangwa uwapfuye, ntiyavuga ko ari umugabo wapfuye, ahubwo avuga ko ari umugore wapfuye. Uko niko twapfuye ku mategeko. Yo n'ubu aracyahagaze kumva. Niyo mpamvu abe wabanzaye bavuga bati ntabwo yaje gukuraho amategeko. None mwebwe muyakuraho mute? Naje gutahura aho hantu rero umusengenge impaka nabo. Ni ukuri ntabwo yaje kuyakuraho. Ntabwo yaje kuyakuraho kandi nta nubwo yavaho. Ari yahagaze kuma hariya. Ni umugore udapfa. Wowe niba utaramenya ibyayo, we yasanga ari hariya, yasanga ahagaze kuma. Ariko icyo azagukorera icyo kizatuma ugaruka. Batwigisha kuba maraya ubundi abagabo babiri. Ariko se wamugani iri dini rero noneho ribera ribi kuko ituhindura ba maraya kweli. Reshaka ko tuba tusambane tugaharika abagabo babiri. Amategeko n'umuntu itegeko ntugasambane. Ntugasambane naho byavuye. Uwo mugabo wa mbere mise n'uje mu amategeko n'ay'umwuka. Amategeko n'ay'umwuka, uko icyo abereyeho ni ugusohoza umurimo wayo. Kandi Imana nayo yashyize hariya
kugira ngo asohoze umurimo mwiza wo gukubita uyu mugore wigize kazitereramo, uyu mugore waciye mu nzira ze. Amategeko Imana yashyira hariya kugira ngo amukubite, noneho agarukira Imana. Iyo ntekereje ahangaha nibuka byinshi no muri Yeremiya 7:17. Yeremiya 7:17 umurongo wa 5. Havamo umuntu wiringira undi muntu, umwana w'umuntu. Buriya rero naje gusanga uriya muvumo dusoma hariya ku Mana ari umugisha. Amasaha yagiye sinzi niba ibintu mwahera ko mubyumva. Uriya muvumo Imana yavuze hariya ni umugisha ku mwana wayo. Uyu muntu avumwe ngo kubera iki? Ngo ko azasa n'umuntu cyangwa igiti cy'ingokore kiri mu butayu, ahantu hatagira amazi cyangwa hatagira iki. None wibwira ko iyi Imana ikujugunye mu butayu kubera yuko ibona ko wajyanye ibyiringira ahandi, ugira ngo si isomo ibiguhaye? None ugeze mu butayu uzabona iki? Ntacyo uzabona. Uzareba hirya no hino utakambugira ute wapi ntafashanye. Nubura imfashanyo bizagenda bite? Uzubura amaso urebe hejuru uti ni wowe gusaba nkuranga. Ariko igihe ukibona abantu gutya, igihe ugifite ubwinyagamburiro, igihe ugifite icyo gukora, ndakurahiye ntabwo uzava aho ngaho. Iyo Imana ishaka kukugarura rero ujya ugafata ubusa. Wazana umutwe gutya bakawukubita, wajya ahangaha bakagaruza ikofi, none ugasanga uzunze muzungu. Wazunga muzungu ukavuga ati ndapfuye we, ninde wantabara ahangaha? None ukibuka Uwiteka. Uwo ni wo mugisha sasa. Ariko umugisha uvuye mu ruguma. Uriya mugabo rero nicyo cyatumye mvuga nigenda banza kumushima kuko yaradukubise. Nicyo Paulo yavugaga mu Baroma nyine 3, avuga ati uriya amategeko yashyiriweho abatwarwa nayo, cyangwa se abwirwa abatwarwa nayo, kugira ngo bigende bite? Kugira ngo akanwa kose kazibwe. Buriya mwebwe ntabwo mubizi, ariko hari bamwe wenda ahangaha babyumva. Hari abasaza hano mbona, uzi ko hari igihe umugabo n'umugore bagirana ibibazo, bakagirana amakimbirane, bikagera aho ngaho, bikageraho ubwabo bonyine bakifatira umwanzuro ko ntaho bazongera kujya kuregera. Mwari mubizi ibingibi? Barabati niba ari ababyeyi twabagiyeho, twahuruje ba marene na ba pare, abavandimwe ikibasi barananiwe. Ubuyobozi bwo rwose uretse kuduha divorce gusubizaje, mugashakisha ahantu mwahigira kugira ngo murebe ko ibyanyu byakemuka, mugasanga wapi. Noneho bwanyu mukigira inama ngabo tumba rero bitunaniye ahangaha nta kundi ntaho ushaka kuzongera kujyana iki kibazo cyacu ko kimaze kurenga ihaniro. Imana rero iteka iba yifuza yuko tugera aho hantu. Imana iba yifuza ko tugera ku iherezo ry'inzira zacu kugira ngo Imana ibone uko ikora. Ariko ngo hari icyo yatugambiriye kuva kera. Ikimana yatugambiriye kuva kera rero nicyo aba bavandimwe bakomeje kuzungurukaho. Kuko hari aho bidashoboka ko watandukanya icyo Imana yateranije cyangwa se yafatanije. Icyo Imana yafatanije hamwe ni iki? Icyo Imana yafatanije hamwe ni iki? Ni Kristo n'itorero. Hahandi umubiri n'amaraso byivanze. Umubiri n'amaraso bimaze kwivanga, Imana irasinya iti rero icyo nateranije ntihakagire umuntu ugitandukanye. Naho wagira ute, naho wateka ibuye rigashya, yewe ntuzankura mu gakiza. Naho wagira ute, naho shitani n'abadayimoni byose byaterana, kunkura mu gakiza byo ni ibintu bidashoboka. Kubera iki?
kuko aho ngaho njyewe iwacu ndi mu mwimerere, aho niho kwivuka mu Mana. Tuzazerera ariko tuzagaruka ku Mana. Umuyobozi wa gahunda yagukoroze none. Isirahita vuba irahita yihuta ukwihita benshi bapfa batamenye umunsi hari icyo twakora tugikora umwete dutabara twese icyo mwami Yesu ashaka ni ukugerana natwe ngo bikiza abarushye twamuteye umugongo kandi rero kandi yaravuze ati uzayizera wese azabwira imisozi konitabe mu nyanja kandi rero kandi yaravuze ati uzayizera wese azabwira imisozi konitabe mu nyanja. Haleluya. Amina. Baramubwiza aka kajumba kanyirukanka. Hari icyo abantu babuze kubwirwa aya magambo. Kubwirwa aya magambo ubahabwa amakuru bamugana bagirwa kugira ngo bamenye amakuru. Kuko kutamenya ibi nyine umuntu aho ahera mu rungabangabo agakuta hirya no hino akabura urufatiro. Nta kindi rero abantu bagombaga kuvuga usibye gupfa no kuzuka bya Kristo, tukizera uwo nguwo wadutsindishije natwe tugahinduka abana b'Imana kubw'ubu. Nta kindi gikwiye kuvuga rero. Amasaha yatujyanye kandi byashoboka ko harimo abantu bagira icyo bashaka kugira icyo bavuga, kandi nababonye nyine bariho bakomeje kurwana bashaka kuvuga. Reka tubaho kandi kugira ngo tugakoreshe n'abafite ikibazo turaza kubaha umwanya wo kugira icyo babaza kugira ngo turusheho kungurana muri aya magambo yajya. Bigaragara ko havuzwe amagambo akomeye. Havuzwe amagambo akomeye kandi muri aya magambo akomeye ni naho hashingiyemo agakiza. Rero utagiye bumvise aha ngaha ukabijyana ukundi n'ubundi wahera mu rungabangabo, wahera aho wari uri. Birakwiriye rero ko niba hari icyo tubumvise aha ngaha mu magambo yagiye avugirwa aha ngaha kugira ngo ugire icyo ubaza tukiganireho. Reka twumve Valens. Nshaka gutanga ubuhamya ariko tugakoresha impano y'uburirimbyi. Maze iminsi nkora indirimbo muri studio zirimo ubutumwa bwiza, aho nabonye ko Satani arwanya ubutumwa bwiza. Studio nakoreyemo icyuma biragenda birapfa, zimara amezi atari ngombwa ko zimara. Yesu Kristo niwe wabikoze, kubw'amazi n'amaraso icyaremwe gishya. Yesu Kristo niwe wabikoze, kubw'amazi n'amaraso icyaremwe gishya. Kandi nk'uko umubyeyi yabyaye bitakunda yuko umwana asubira mu nda, niko na Kristo yabikoze rimwe gusa
ngo bibe bihagije iteka ryose kandi abegera igicaniro bahoraga basiragira yuko umwaka utashye ariko Kristo yaciyeyo rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka ryose yishizeho imivumo yanjye yazanwaga no kwica amategeko kugira ngo gukiranuka kw'Imana gusohorezwe muri njye kuko iby'amategeko atangejejeho kubw'intege nke za kamere yanjye Imana yabisohoje ubwo yamutumaga naratsindishirijwe nta rubanza rundiho naratsindishirijwe nta rubanza rundiho ariko abantu benshi cyane ntibamenye ibyo mpano y'ubuntu naheshejwe no kwizera kuko iby'amategeko atanshoboje Kristo yarabisohoje Yesu Kristo niwe wabikoze reka twese turimane ngo kubw'amazi n'amaraso icyaremwe gishya twese Yesu Kristo niwe wabikoze Yesu Kristo niwe wabikoze kubw'amazi n'amaraso icyaremwe gishya Haleluya Yesu Kristo niwe wabikoze kandi biravuga ngo ibihamya ni bitatu amazi amaraso n'umwuka wera umugore yabyaye ntabwo habura kuboneka amazi ndetse n'amaraso ibyo mu rubavu rwa Kristo byavuyemo Haleluya nabaye icyaremwe gishya n'indi rero yari ifite utwo tuntu yabitinze koko reka nishimire irindi rero yo nayise isezerano naje gusobanukirwa ko ntakiri mu isezerano ry'amategeko ahubwo ndi mu isezerano ry'imbabazi bita mbikoramo indirimbo bavuga ngo mutege amatwi muzaho undi nanjye nzasezerana namwe isezerano niryo mbabazi zidahwema Dawidi yagize gute isezerano Haleluya sinyiri rero uwo mu mategeko ahubwo ndi mu w'imbabazi reka naririmbe Haleluya ni isezerano ry'imbabazi sawe Imana Abaheburayo 9:16 akwiye kuboneka ibihamya ko uwari sezeranije yapfuye kuko ritagira icyo rimarira uwari sezeranijwe uwari sezeranya kiriho niyo mpamvu n'isezerano ryawe ritakomejwe hatabonetse amaso basezeranyije bose amaze kubwira abana amategeko akoresha amaraso y'ihene n'ay'ikimasa arababwira atana amaraso akomeje isezerano kugira ngo urititayeho wese ababarire amaraso natameneka ntihabaho kubabarirwa ariko iryo sezerano barangije nicyo cyatumye Imana itanga irindi amategeko ibitambo n'amaturo bari batakibishoboye byarabananiye Imana ibahirya imbabazi zihoraho biciye mu gitambo cy'umwana wayo ehehe
imbabazi reka twese turimane kuri ofemo ndi mu isezerano ry'imbabazi imbabazi isaha yo kwinjira mu isezerano igeze afata igikombe aragishimira arababwira ati aya ni amaraso yanjye agiye kumeneka ngo mubaba mubwira inzira Yakobo n'amahanga yose kubitegereza umwana akizera azakizwa agahabwa ubugingo buhoraho aho niho nanjye ninjiye kuko nari hirya y'iryo sezerano amategeko ibitambo n'amaturo ibyandebaga nitwaga uwo kurimbuka jye nakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera sinzarimbuka nakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera haleluya wese tuvuge ngo ni isezerano ry'imbabazi sikubw'imirimo haleluya sikubw'imirimo oya isezerano imbabazi oh imo isezerano imbabazi amen cyari hahandi n'ubundi twari turi ubundi indirimbo ze zombi zavuga igitambo cya Kristo Yesu zavugaga uburyo ki twahindutse abana b'Imana cyangwa se agakiza dufite ko gakomoka mu bise by'amaraso ya Kristo Yesu. Ntabwo tubivugaho byinshi kuko twaba dutwaye umwanya. Hari ufite ikibazo ijambo ry'Imana ryavuze kuva dutangira ahangaha yabaza kugira ngo turusheho kuvura. Hari ufite ikibazo? ntabwo n'inyandiko kugira ngo uburyo banjye hari nigishwa abantu byari iyo kunyigisha vuga cyane ntabwo mbibasha nigishijwe ambwira ko hariho umuhanuzi yabwirijwe inyigisho yahishuye itorero yayoboye hanyuma ibyo ngibyo rero byatumye ngira ikintu kimeze nk'ubwoba bwo kuvuga ngo nimbirengaho nigishijwe nimbirengaho kwibuka nshobora kwibuka ariko none nabatega amatwi mubwiriza mubwiriza ugeza mu kazi. Noneho rero hari ikintu cyerekeranye no kuvuma mu byakira mutima ubona gutemeye byanditswe bivuga nk'iki iyo umuntu akoze nk'ikosa mu itorero
ariko biratumvikana wenda na pasiteri cyangwa se n'abayobozi b'itorero nk'umwana n'ubuzuga n'iki kumuvuma bakamushyiramo ku gasatani kumugera igicibwa gucibwa mu itorero icyo gihe dore nk'urugero waba ukoze iki kugira ngo bakuvume urugero rw'umuntu umwe muri bene data byabaye yego ashaka umugore wa kabiri mu by'ukuri predikasiyo zabo hari ukubwira abantu ngo bashaka abagore niko kwizera k'ukuri barabashakaga kandi koko ariko noneho umwe aza gushaka uwo badashaka hari batemera ko babona ko ashyitse bamuha inama zo kumureka arabyanga aramushaka yaramukunze ahita bamuvuma baramuca bamugira ibyaha noneho nkaba namukundaga rero ntashaka kujya kumusura nkajyayo ninjiye ngo utazamvuma nanjye ibyo ijambo ry'Imana bivuga ni iki? oya nta jambo ry'Imana ibyo byo nturishakishe ndakubwira ibyanditswe bampaye ibyanditswe biravuga ngo nihagira ubabwiriza ubutumwa ngo twababwirije mbere uwo nguwo ngo avumwe bakaza ngo uzavumwa nande se uwo nguwo utanga umugisha niwe uzanavuma hari n'ibindi nanone ngo hari n'ibindi nanone babigisha ngo bakurikiye ibyanditswe biri muri Bibiliya bivuga ngo uwo bazahesha umugisha bazabona bose azawuhesha nabo ngo uwo bazababarira ibyaha azababibabariwe no mu ijuru no mu ijuru aho ngaho uwo batazabibabarira no mu ijuru mwiza wabiboshye mu isi no mu ijuru uzabiboshye yego icyo kintu rero mu icyo Bibiliya ivuga uko mubyizera mute mwebwe Yesu ajya kuvuga ayo magambo yabanje kubabwira ko abahaye urufunguzo avuga ati mbahaye urufunguzo rw'ubwami bw'Imana uwo muzakingiranira azaba akingiranira n'uwo muzafungurira azageza ubutumwa bwiza ni ubutumwa bwiza ubundi urwo rufunguzo ni ubutumwa bwiza ababuhawe rero baramutse batabuvuze basa n'abakingiraniye abantu ubwami bw'Imana ariko uko bavuze ubwo butumwa bahawe urugi rurakinguka rw'ijuru ubwami bw'Imana burakinguka noneho rero bigeze ku bafarisayo Yesu aravuga ati muzabona ishyano banditse n'abafarisayo kubera iki ko mwakuye nk'urufunguzo rw'ubwenge noneho mubambira amarembo ku buryo n'ushaka kwinjira mudatuma yinjira kandi namwe ubwanyu mutinjira urumva urufunguzo rero ni ubutumwa bwiza ababuhawe nibo babasha gufungurira abantu bakinjira mu bwami batabubaha bakaba barabakingiranye nicyo bishaka kuvuga gusa kuri kiriya cyanditse cyo mu Bakorinto naho mufashe ikivuga ngo nihagira undi ubabwira Abagalati igice cya 13 atagira umubwiriza ubutumwa ubundi butari ubwo twebwe twababwirije ni ubuhe se uretse ubu ngubu nyine bwo gupfa no kuzuka kwa Yesu Kristo uburyo igitambo cya Yesu Kristo cyari igitambo kimwe cy'ibyaha kandi cy'iteka uburyo twaboneye gukiranuka muri Kristo wari waduhindukiye ubwenge akaduhindukira ubwenge buva ku Mana akaduhindukira kwezwa gucungurwa no gukiranuka n'ubwo ubutumwa bw'ubuntu Pawulo yababwirije abantu bageze ahantu rero bazana bya bindi bya Mose basa n'abazuye Mose bazana amategeko mu Bagalatiya none batangira kubahagarika imitima bababwira yuko nibadakebwa batazabasha kwinjira mu bwami bw'Imana noneho Pawulo rero nicyo cyamubabazaga avuga ati nihagira undi uza kubabwira ibindi binyuranye n'ibyo twababwiye ibi iby'urupfu rwa Yesu Kristo yapfiriye ibyaha byacu azukira kugira ngo dutsindishirizwe ibyo bindi baza kubagerekaho uzabizana naho yaba ari marayika uvuye mu ijuru avumwe ni imvugo yakoresheje uwo ari we wese waza avuga ibinyuranye n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uwo nguwo ni ikivume kuko utari mu ruhande rw'Imana wese aba ari ikivume
none se Buranamu w'Imana urumva ikibazo ngo Buranamu si umuhanuzi w'Imana. mureke tugendane kugira ngo Niba Buranamu ari umuhanuzi w'Imana agomba kuba avuga ibya Yesu Kristo. Niba ari umuhanuzi w'Imana koko aho niho tuzamupimira, ariko naza avuga ibyo tuzamutera umugongo. Shaka abagore benshi, hari umugore uzajyana umuntu mu bwami bw'Imana? Ibyo ni ibintu by'idini, ubundi ntabwo ari ijambo ry'Imana. Bibiliya ntacyo bivugaho se gushaka abagore benshi. Gushaka abagore benshi se ibyo ni iby'umubiri, ntabwo Bibiliya ivuga iby'umubiri. Bibiliya ni ijambo ry'ubuhanuzi, ni ijambo ry'umwuka. Iyo rivuga umugabo n'umugore riba rica amarenga ya Kristo n'itorero. Iyo niyo, ariko idini ryo rifata rifata iyo nyuguti rikayibyaza nyine idini. Yakumva umugore umva bakayikoresha mu ishingira ry'abantu. Urakoze cyane. ntabwo ari ibintu byinshi. Burya umuntu w'umusaza wa musaza yatubyaye igira hino ariko aravuga ati mfite ikiniga, kandi ko ikiniga ze ntagire ikibazo, twese twarakigize. Twakigize gute? Twakigize kubera kubwirwa ibintu icya mbere, nawe ukabibwira abandi. Ikiniga cya mbere bivuga ngo nzababwira ngo iki, ko nababwiye ibi bintu ko ari byo, none ubu nzahagara imbere mbabwire ngo si byo. Wareba urugendo wagenze kandi wihuta, urakora ko ugiye Kibungo kandi ugasanga ugeze mu cya kabiri cya Gitarama werekeza za Cyangugu. So wagera rero neza igihu kikava ku maso, ugeze i Butare ukabona murakaza neza mu karere ka Nyamasheke. Ikintu cya mbere ugira, ushobora kubanza guhagarara wa mugani w'Abafaransa ngo ibintu n'ibyo. Bambwiye ko ngomba gushaka abagore benshi, ugize 5. None ubu umaze kubona ko nagashatse umwe, ushobora kuze abandi bashyira hejuru. Ibi bintu ni ukuri, ko nzi ko mbona ari ukuri, kandi ko nabashatse 5 kandi mbona ari ukuri. Icyo gihe rero ni ya minsi yo kujijwa. Iyo tuhageze natwe nyine iyo ntimba iraza, ku buryo ushobora no uretse ubuntu bw'Imana n'umuntu wakubeshya ushobora kumusingira ukamurika. Ugenda namwandikiye mesaje ntabwo ibi bintu kuki wajya kubivuga, aransubiza ngo urumva, arakwepa. Uwo yabimbwiye ibyo navugaga numvaga byari ukuri, kandi nawe nkabona yaraguhishaga. So abona uko abigenza nyine arakwepa. Ikiriho rero ni uko turaganira, wenda sibyo tubwira ahantu utuye tuzahure, cyangwa se tukubwire gahunda z'itorero hano. Kuwa kane twirirwamo hano, ku buryo kuwa kane wenda nka saa 6 buryo kugeza nimugoroba, ku buryo ushobora kuza avuga uti uyu munsi ugiye kuvuga ko ibintu by'abagore bambwiye, ndaboruza n'ibyo bakubwiye, sibyo? Noneho turebe n'icyo Bibiliya ivuga, uretse n'icyo n'ibindi byose n'ibindi. Noneho ubone ko ugenda ubohoka, ariko umucyo warakumurikiye. Umucyo warakumurikiye, kuba urimo gutekereza ibyo ngibyo ni uko umucyo wakumurikiye. Abakubeshyeho nabo baba bari, sibyo? Kuko batari bazi icyo bakora, sibyo? Cyangwa se bari babizi, cyangwa se nako nabo bifite. Ikiriho icyo kiriga nyine icyo kigomba kubaho, ariko umucyo wakumurikiye uzaba ukumurikiye no ku bindi byose no ku bindi byose. Kuko narifashe mikoro kandi reka uretse ashaka guhagarara hano, rema njyewe ndanezerewe. Nezerewe kubera iki? Nuko ntabwo mu ahantu n'iki nawe ukuntu byita, kuko tugenda twunguka uko bwije nuko bukeye. Bino bintu François yatubwiye hano, ushobora kugenda ukabivuga ugasanga n'umugore wagukubise. Witonde, kuko ibyashoboye atubwira ngo ufite ugutwi yumve. Hano rero ufite ugutwi yumvise, ariko ufite aya ngaya abiri kujya kumubwira bino bintu ni ikibazo.
mushiki wacu cya kibazo yabajije ikibazo gikomeye cyane kumva uvuga ngo sinyibarwaho ibyaha byanjye ibyo bintu byumvana n'ugutwi ntabwo ari ibintu ubwira ngo reka ntibimubwira afite amatwi ntibishoboka binaboneka ntibishoboka kuko we azi ko ari mwiza kuko nanjye udushubije inyuma wenda navuye mu rugo ntatonganye sinzi ndumva n'ibintu byo mu rugo numva nabikemuye kuba nta kibazo dufite mu rugo ibyo rero gahera bavuga ngo ubu ngono ubu bw'Imana ivuze ngo ngwino naza kubera ibyo nakoze ibyo ni iby'amatwi ibyo gutwi rero kumva ko uretse n'ibyo byiza afite n'ibyo wita byiza nabyo ni bibi aho twabigiye tubihishurirwa ukajya n'amahirwe na n'uwo mubana nawe nawe akabihishurira akagutega mu bwoko bwanjye ndi mubi reka da ndi mubi ahubwo nawe nakoze akantu keza ujye uvuga ngo ni ubuntu bw'Imana ariko ubundi yagakoze ibibi idini rero ryatwigishije yuko tugomba kuba beza tubyihingaho na pasiteri byaramunaniye ariko akabitubwira wenda kubw'impamvu runaka ikiriho rero ibyo byumva n'amatwi ntabwo ari byumva n'ugutwi ntabwo ari amatwi niyo mpamvu uzabisobanura umuntu mukenda gufata mu mashati ariko twebwe Imana ishimwe yuko igiye kutugaburira ibigiye aho bikomeye cyane kuko iyo imaze kumva ubona ahari aho tubashe kugera iri jambo riri mu Efeso 1:13 reka turisome soza ariko muzehe turaganira twagusura natwe wadusura bizakemuka 1:13 haragira ati niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu kandi mumaze kwizera niwe wabakizeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera wasezeranijwe. Haleluya, amena. Uwo mugabo wacu ibintu rero Francois Imana ikomeze mugirire neza ibintu by'ibishushanyo ibimusobanurira ibintu by'ibishushanyo byinshi ariko tutazi impamvu mpere kuri iki ngiki iki ngiki nanjye ni ikimenyetso umugore yampaye urumva nakagira ngo urabona ko bw'impeta irazengurutse kandi baheze akavuga ngo rero ngo dusezere kubana akaramata murabwo tuzatwandikwa n'upfu cyangwa wese agarutse abo akaramata se kari hehe niba hari ikizagatanya aho kakiri akaramata ninatakara wenda aho yacurisha iki ariko cyari ikimenyetso nibyo koko ntabwo tubyanze ariko turebe icyihishemo muri iyo mpeta y'ikimenyetso cy'uwo twashakanye tubone ko hari indi mpeta yo idatakara itagira ikindi kintu kiyikuraho aricyo mwuka wera. Haleluya, niwo natwe twahawe tumaze kwizera. Haleluya, noneho we aduha ikitari ikimenyetso ahubwo cya kimenyetso cyashushanyaga. Uwiteka tugirire neza. Yesu nashimwe. Nanjye mpagaze ahangaha nshimira Imana kuba iteraniye hamwe namwe inshuro nyinshi. Ntabwo ari ubwa mbere naraje ndabibwira mbabwira aho nturutse mbabwira n'uburyo naje nshaka kureba aho umwana wanjye asengera Theogene kubera ko mu buzima bwanjye nabayeho numva nshaka kuba umukristo pe yawe nk'uko bagenzi banjye babivuze mu idini yacu katolike batwumvisha ko nyine ugomba kuba umukristo ari ufite ibikorwa. Nanjye nkakora uko nshoboye kose, yaba urugendo rutagatifu ngo nitagatifuze, yaba urugendo nyobokamana, mbese nshaka kuronka indulgensiya ishitse mbese ngo kuko ariko ibi byose n'abana bagenzi batoye. Noneho uyu muhungu wanjye rero naje kugira ngo nkabona ntari kujya mu misa, wa mwana we noneho arambwira ati uzaza ureba hose. Ubwo nibwo bwa mbere naje, noneho ndataha
twagera mu rugo uyu mwana nka nimugoroba navuye mu misa ubu ndi muri korali n'umusomyi w'ijambo ry'Imana mu kiliziya akazana Bibiliya nanjye nkazana Bibiliya ati tuganire ku ijambo ry'Imana noneho kuko numvaga ubutumwa bwiza ntabwo nari mbuzi mbese numva Imana yabunzaniye ikoresheje uyu mwana ariko noneho hagati aho ngaho njyewe ubu ngubu bafite ikibazo nkavuga nti muri korali ubu hashize ibyumweru bitatu ntajya muri korali ijwi ryanjye riza kunsura noneho baje kunsura ngo mukecuru ko twakuvuze ubashye ndababwira ariko ngo mu muryango remezo ndi n'umuyobozi w'umuryango remezo noneho ubwo mu muryango remezo n'ubutumwa bwiza ngiye noneho kumva icyo Yesu yamutumariye hari agatabo uyu mwana yazanye ibitabo agatabo kavuga ngo icyo Yesu yatumariye naragasoma akandi ibyiringiro by'abizera utwo dutabo ni twinshi turi mu rugo ariko two naradusomye ntekereza dusoma nkumva ko se ubu koko ibi ko ntari mbizi kandi nakoze ingendo zose za Kibeho hose kuki ibi ntari mbizi hashima Imana rero kuba yarashatse ko mbimenya ariko mfite ikibazo ku bw'ibyo iwacu ntabwo ari hafi ni kure ni Masaka havuga ngo ngiye gusezera muri Kiliziya Gatolika mbasezereho ndebikira guterana hamwe n'abariya barwayi noneho ariko ese umunsi nzabura itike yo kujyayo nzabyuka nicaye mu rugo ese natorero ngo nta handi ndibona hafi aha ese ubu bagira umunsi wo kuwa kane wo kujya guterana bakiga ese ubu nzabona itike yo kujyayo ese umunsi Theogene azaba atampaye itike zabigenza ese nisezera muri Gatolika nkasigara nkabura itike yo kujya hariya ahantu ko ari kure nzicara mu rugo noneho ako kantu nkabwibaza nongera nti ese abavandimwe tumaze iminsi duterana nkumva ko hari iriya twebwe tuvuga ingoro y'Imana noneho ntabwo ari ingoro y'Imana hariya dusengera hari igisabwa ese yewe bazavuga icyo gisabwa nicaye mpari gusa mporenyo ese nzabona itike se mbona niyo nicyo gisabwa ubwo two tuntu nkumva tunyuzuye noneho ubu ku cyumweru nari ndibuze hano hari umunsi mukuru wa korali yacu kuko turi intumwa za Kristo akaba ari noneho ubwo baje kunsura noneho njyayo ariko noneho ibintu byo mu Kiliziya amasengesho padiri avugana biriya byose umva si ikindyoheye baririmba ngo tubabarire Nyagasani kuko Yesu yatubabariye iyo ndirimbo yatubabarire nzajya ceceka muri korali noneho twagera muri ntama w'Imana tugiye kugera igihe cyo guhazwa nanone tukumva ngo ntama w'Imana ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ako Nyagasani yewe abantu Yesu yaratubabariye yarangije kutubabarira ahubwo ntibazihuwe n'imbabazi aho ziri tugahora turi muri tubabarire kandi imbabazi yaduhaye ese ubu nzababwira nzakora iki ubwo noneho ubwo uyu munsi nabwo nta misozi yari dufite gukiza ntabwo korali yacu yaririmbye bavuga ngo naje none rero bakurwa twe tumukiza tuvuga abavandimwe ariko n'ubundi n'abavandimwe ni byiza ubwo numva turi kumwe nkumva naho ntakongera gusubirayo ariko kuhizitura ntekereza n'izo nzitizi nagira zo kuguma mu rugo ntabwo nifite nkavuga ngo se mbese ko ni uko nguko ubuzima bwanjye buhagaze ariko nishimira gusangira namwe ni ukuri ariko n'abandi bari hariya basigaye nibaza ukuntu batwigisha tukumva ariko ntitwumve ririya jambo rimwe gusa ryo kwizera yaratwigije kandi isengesho ryo kwizera turarikunda ariko ibi ntabwo twizera nuko rero ubwo nuko kuko turi kumwe ariko ubwo ndacyanditse cy'imihigo ndatekereza ko ibyo byo uzabitingana nawe uzatwumva tugikoresha amagambo y'aho twagiye hari ibisigisigi bikiba mu bantu
nigeze kuvuga ijambo hano barariseka ariko narivuze ndizi tugitangira navuze ngo Faransa tugeze ijambo ry'urufunguzo narivuze ndizi kuko ni imvugo yo hanze aha mu madini bazi uko ibintu bigiye bikurikiranye ko hari ijambo ry'urufunguzo korali inyuma ya korali hakaboneka irirambuye inyuma y'irirambuye hakaboneka uwihanisha ibyo ni ibintu bubatse mu bwenge bw'umuntu biragenda birakura ariko uko tugenda dutera intambwe niko tugenda turushaho gukura hari igihe uzanageraho ukavuga naho ngaho hari igihe uzageraho ukavuga bikakurenga nubona ko watangiye guceceka bavuga ngo tubabarire uri muri bwa roho gaceceka hari igihe uzananirwa guceceka nakongeraho gusa Yesu niwe udufata urukundo rwacu rurushya kandi n'urwo tugira rero nta cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana Imana ishimwe gusa ntacyo nakongeraho ku byavuzwe ariko ndashaka gushimira Imana uyu munsi ndashima Imana kandi ndashimira mwese bene data gusa nshaka kubashimira mwese kubw'igikorwa mwakoze iwanjye mu rugo ni ukuvuga ngo mu mwaka washize mu kwa kane natewe n'ibiza biransenyera abapasiteri baransura nyine inzu yaguye pasiteri aravuga ati aha hose atagomba kuzubaka amabuye noneho kurigira kamere yanjye nkumva simbishyikira umukingo wari warataha hose ati hagomba kubakwa amabuye nkumva mbese kuri njye ntibishoboka nkurikije n'ubuke bwacu nkabona bishyura ubwishyu bw'andamage biba bitugoye mbese nkumva sindi kubishyikira ariko nyine wa mugani wa muririmbyi wavuze ngo Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba Yesu yari azi ko byose nyine bishoboka rero nshimye Imana yuko imvura yo kwa kane n'ubundi yabaye Imana yarabakoresheje mukabasha mbese gukora igikorwa gikomeye kuko cyatubye n'izina ry'Imana rihimbazwa nubwo mwabikoze kuriya ariko ni ukuri izina ry'Imana ryahawe icyubahiro ryarahimbajwe ku buryo abantu benshi bavuze bati tuzaza mu itorero ryayo rero ntabwo twakurikiye Yesu imitsima n'amafi twebwe twamukurikiye ubugingo ariko n'ibindi ajya bidukorera mu gihe cye rero ndashimira Imana yuko nubwo imvura yaguye ariko yaguye isanga hari ahantu hari igikorwa mwakoze ntiyabasha mbese kongeraho nuko nyine hari abandi byagezeho ni rusange ntabwo mbishimiye hejuru ariko shimira Imana namwe mbashimira yuko Imana yabakoresheje kandi Imana ibaha umugisha murakoze na bene data bo hanze bose ndabashimira Imana yabakoresheje mwanyeretse igikorwa cy'urukundo Imana yabakoresheje ariko cyane kuva kuri rusango urashobora kubwiye rero iriya jambo rye ryatumye umugabo wanjye asa nk'ukangutse umusengero buri munsi twatahaga byibaza Imana yafatanye kuko yari umukuru w'abagabo mu itorero ejo bagashyingira abantu mu yindi minsi akamaro batandukanye ngo ni gute ikintu Imana ifatanyije gitandukanye buri munsi akaryibaza ni nk'ubuhamya hari gusa nuko bibaye wenda adahari tukazumva ariko igihe yarakimaze mbese iyo Mana ishoboye niba koko ifatanya ikintu kigatandukana
ni imana cyangwa ni pasiteri wabo afatanye buri munsi akavuga ngo noneho murabisobanuye nabavuga n'uko adahari ariko ngo abisobanukirwe buri munsi yibazaga ukuntu imana ifatanya abantu kandi tuzi ko ishobora byose yaremye byose nta kiyiruta nta kiyirenga nyamara biriya bintu bya pasiteri ntabwo ari iby'imana ntabwo nongeragaho ubuhamya kuri iryo jambo kuko nanjye numvise bibaye rishya mu matwi yanjye nkurikije ubusobanuro bwabyo. Mwakoze cyane. Yesu ashimwe. Hari transfer nyine bwa cokoje ariko urebye Yesu adufite mu nshingano ntabwo twe dufite mu nshingano. Asubiremo iki kintu. Yesu niwe udufite mu nshingano ntabwo twe dufite mu nshingano. Urazi nk'umwami agutuye akakubwira ngo ngwino mu rugo rw'umwami, ni ukuvuga ngo ibyo uzahurirayo ibyo uzarya byose bizaba nyine ari iby'aho ngaho kubera ko watumiwe mvuze aho hantu. Wowe nta kintu ujya gutegurayo, nta ntebe uzajya gutera, nta biryo akubwira ngo ugiye guhaha, nta icyo akubwira aragutumiye gusa. Naho ibyo kuvuga ngo usengo nzarya iki, ibyo si ibyawe ntibikureba. Ibyo byari abantu bavuga ngo urumva uno isi ngo dukizwe ngo twikorere ibyo dushaka ngo nyine urumva umuntu akabivuga kubera ko n'ubundi yuzuye icyaha. Ibyaha bimurimo we niho arebera muri Adamu wa mbere. Nyamara icyo Kristo yakoze ni uba ngwino uze mu bwami, ibintu byose birateguye, ibyo kurya birahari, urumva buri kimwe cyose kirahari, wowe ngwino gusa. Ntacyo nkusaba gutegura, kandi uko unarebye no mu byanditswe nta kintu Imana yigeze isaba umuntu ngo akore. Yesu abwiye intumwa ati twambuke tugende. Si ijambo rimwe ababwiye, ariko ubwato bwuzuye amazi batangiye kumurohama. Urumva aravuga ati se mwebwe kwizera kwanyu kuri hehe? Kubera iki? Icyo yashaka kubabwira no babo mwe mwagakwiye kuba mwisinziriye, kuko icyo nababwiye kirahagije. Iby'amazi ari bwuzure, iby'imibumbi ibyo ntibibareba. Kandi wanareba no mwitangirira Imana iraje. Imana niyo yaje isanga umuntu, ntabwo umuntu ari we waje usanga Imana. Iraje isanga umuntu yatangiye kwikorera ubuntu bw'ubukreativite bwo kurema ubucoce. Irangije iramureba imugiriye impuhwe imukubise uruhu. Nanone sitira cyamwereka yuko nta bushobozi n'ububasha afite bwo kugira icyo yikorera yimarira. Mu gitekerezo cyayo iracyamwereka yuko ariyo ifite imbaraga zo kugira icyo yakora ku buzima bwe. So rero utari wayamanika cyangwa utari wumva yuko ushorewe, nyine uhora urashya imigeri. Ibyo akaba ari byo no hanze aha ngaha abantu bibishe. Urumva umuntu akabikora, uyu munsi akaba bihagazemo, ejo yabivuyemo, ejo yabihagazemo, kubera ko nyine ibyo arimo n'ibye. Ntabwo yemeye ngo atuze, urumva imukenyeze, imujyane, imushorere, aba ari imubeshaho. Tubeshweho rero n'ubwo buntu. Urugo rw'Imana abyareka durora runyegereye arunituye bituma nifuza cyane kugerayo niho manuha bimana Yerusalemu cyari duteguriye kandi amasaha yagiye reka Aimable atambuke hano afite ubutumwa. wowe tambutsa message wari ufite.
hanyuma turakaririmba akaririmba turakaririmba ntabwo watugenda 218 tubanze turirimbe tubanze tumutangutse hanyuma turirimbe reka turangize ubutumwa kwanza turirimbe ubundi dusenge dutahe sibyo tubanze ubutumwa ale nimutange vuba vuba mwene bakundwa ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu nageze iwacu amahoro urugendo rwagenze neza nashoboye no kuruhuka nari nanze kuviramo aho cyane cyane ko nanagiye ku cyumweru cya nyuma nashoboye kubasezeraho ariko byari impamvu zo kwiruka hirya no hino nkaba rero nshimishijwe no kongera kubavugisha no kuba mwakumva impumeko yanjye namwe nkaba nakumva iyanyu rero mu magambo ya Pawulo reka mvuge nti nari narifuje kubonana namwe kugira ngo mbahe impano y'umwuka ngo bakomeze tubone uko duhumurizanya mwebwe nanjye mpumurizwe no kwizera kwanyu namwe mube muhumurizwe n'ukwanjye ni ukuri mwambereye umugisha ibyinshi nabavomyemo nzi neza ariko ntaranabibona ariko uko iminsi izagenda bizagenda bigaragara kuko nta habera bahuriye ngo baviremo aho rero nkaba nshima ubuntu bwa Kristo bwanshoboje kubabona ubu ngubu numvise ijwi mbonye ishusho mba nzi n'impumeko kuko nabiboneye amaso ku yandi ndabakunda nkaba mbakumbuye nkaba kandi mbategereje namwe ndabatumiye muzaze gusura itorero rya Kristo riri i Toronto. Shalom shalom. nabyumvise ko iryo ari ijwi rya mushiki wacu Katia wavuye ahangaha asubira muri Canada. ubwo rero yadusuhuzaga tumenyesha ko yagezeyo amahoro anadusuhurisha ijambo ry'Imana.